Wow, urukundo rurashyushye, imitoma ivuza ubuhuha ikomeje gucicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye za Niyo Bosco ndetse n'umukunzi we Mukamisha Irene, uwo nguwo muri kubona muri screen zanyu. Mu minsi ishize nibwo nagarutse ku kuvuga ko Niyo Bosco yaje kuba atungura abantu cyane ku mbuga nkoranyambaga ziwe postinga uyu mwana w'umukobwa avuga uburyo amukunda cyane ndetse agaruka ku rukundo yamwihebeye akamutera imitoma idasanzwe anamwifuriza isabukuru nziza y'amavuko hari ku itariki 9 Nzeri 2025. Ibi ngibi byavugishije abantu benshi cyane ku mbuga nkoranyambaga nyinshi zitandukanye. Abantu benshi bagaruka ku kuba Niyo Bosco nyine yabatunguye cyane akabereka umukobwa mwiza nk'uyu nguyu yihebeye avuga ko ari we watwaye umutima we. Yari imitoma ikomeye cyane twayigarutseho, ariko nanone ndagira ngo by'umwihariko tugaruke ku mitoma ikomeye. Nanone uyu mwana w'umukobwa yaje kuba atera Niyo Bosco ashyira n'aka video hanze agapostinga ku mbuga nkoranyambaga ze. Ni ukuvuga ngo imitoma irimo irasubizwa iyindi. Nkuko nari ntangiye mbivuga mvuga nti Niyo Bosco ku itariki 9 Nzeri 2025 yateye imitoma uyu mwana w'umukobwa, harimo nko kumubwira ko atamukunda gusa ahubwo akunda n'urukundo amukunda. Icyo gihe Niyo Bosco yaranditse ati ndakwifuriza isabukuru nziza, wavutse kugira ngo umutima wanjye ubashe kugukunda, ntabwo ngukunda gusa ahubwo nkunda uburyo ngukundamo. Ibi rero byaje kuba bivugisha abantu benshi cyane ku mbuga nkoranyambaga babonye uyu mwana w'umukobwa ubwo Niyo Bosco yamupostingaga nyine, hanyuma akaruka ku rukundo amukunda cyane, hanyuma rero akanamwifuriza isabukuru ye y'amavuko. Ni ukuvuga ngo mbese icyumweru tuvuyemo abantu benshi bamugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga n'ibinyamakuru byinshi bitandukanye. Ku munsi w'ejo rero ubwo hari ku cyumweru ku itariki 14 Nzeri 2025 uyu mwana w'umukobwa Mukamisha Irene wihebeye umutima wa Niyo Bosco, hanyuma na Niyo Bosco akaba yarihebeye umutima we, nawe yaje kugira gutya rero apostinga aka video ari kumwe na Niyo Bosco bafite ururabo, bigaragara ko hari habaye nk'ikintu cy'ikirori ko byagenda kose nyine Niyo Bosco yari yamuhaye ururabo. Hanyuma rero anagaragaza amagambo akomeye avuga ko Niyo Bosco ari we byishimo bye, hanyuma rero anahamya ko kumukunda ari byo byonyine ashaka gusa. Ibi nanga rero birashyushye, ibinyamakuru byinshi bitandukanye abantu benshi bakibibona batangiye kugenda babigarukaho ndetse banabipostinga ku mbuga nkoranyambaga cyane. Ni ukuvuga ngo ku munsi w'ejo imbuga nkoranyambaga nyinshi abantu benshi bagarukaga cyane kuri Niyo Bosco ndetse n'umukunzi we, kandi nta nubwo byarangiye n'ubu ngubu biracyakomeje kugenda bigarukwaho. Uyu mukobwa rero yapostinze ako video arangije arandika ati umugabo uri inyuma y'ibyishimo byanjye byose, ukugukunda nibyo nshaka gusa. Hanyuma rero nyuma yo gupostinga ako video arangije amentioninga Niyo Bosco, hanyuma Niyo Bosco nawe aza kugapostinga ku mbuga nkoranyambaga ze nawe zitandukanye agaruka kuri ako video. Ni ukuvuga ngo rero ahangaha urukundo rurashyushye ndetse ibintu bikomeje kugenda neza cyane. Natwe rero ni ukubifuriza kugira ngo Imana ikomeze ibibemo, bazakore n'ubukwe buzagende neza, hanyuma tuzabutahe tubashyigikire muri byose. Ngayo nguko reka duhurire mu bindi biganiro bitandukanye. Ciao ciao, ndabakunda cyane.